Munyana yakomeje agira ati nzi yari iri gushya abana bari gutabaza basaba ubufasha nanjye ndi kuvuza induru nsaba ubufasha ariko se ninde wari kunyumva ko abaturanyi bose bari barahunze nibutse ko aho mu rugo hari icyobo cyabagamo amazi baherezaga amatungo nuko ndakabakaba ku bw'amahirwe nsanga icyo cyobo kirimo amazi inzu z'ibiti iyo zihuye n'umuriro zirakongoka kandi amazu yaraho ku ruhande nayo yarari gukongoka nubwo yo nta bantu bari barimo icyo nakigezeho numva amazi arimo ndetse nshaka abana nabo bari bari gutaka batabaza cyane bati munyana dutabare munyana dutabare natangiye kujya nkura amazi muri icyo cyobo nkajugunya ku nzu nakoreshaga intoki numva biri gutinda nuko mena ikibindi aba aricyo nkoresha nkatwara amazi menshi napfaga kunyanyagiza kuri iyo nzu nakumva ijwi ry'umuriro rihuye n'amazi nkongeramo agatege n'amazi umwanya ndi kuzimya umuriro nuko numva indimi z'umuriro zatuje ubushyuhe bwaraho hafi bwagabanyutse ariko sinongera kumva amajwi y'abana bari gutabaza basaba ubufasha nacitse intege negereye kuri iyo nzu ndi gukabakaba buhoro buhoro aho nkandagiye hose nkashya nagira ngo nkozaho intoki kikantwika ubwoba buranyica kuko sinari nzi niba ari njyuzimije umuriro cyangwa ari inzu ihiye igakongoka narahagaze amarira nzenga mu maso ubwoba butitiza umutima wanjye mbura icyo mfata n'icyo ndeka ijwi ryo gutabaza ndaribura ntangira kwibaza ku bana bagiye ntacyo mbamariye ari nabwo nari maze gusezeranya umutima wanjye ko nzabarinda numvishe niyanze menya neza ko ntacyo maze ndi ikivume nkuko mama yahoraga bimbwira kuko abanyegereye bose barapfa nta wundi musaruro abantu bakura mu kubana nanjye uretse ibyago nacitse intege mbura ubwahunga nicaraho ntangira kurira ngo noze umutima wanjye amacumu n'imyambi ntacyo byari bikimbwiye nari ndi kumva nshaka urupfu ndi kurwinginga ngo ruze runtware ndi kurubaza impamvu rutwara abandi bafite icyo bashoboye hagasigara njye udafite icyo maze nashatse kwijugunya muri ubwo bushyuhe ngo nanjye ngende aho uburibwe numvishe ku biganza byanjye bukaganza ubwonko bwanjye nibajije amaherezo y'ubuzima bwanjye ntekereza cyane ku cyo nzamarira abantu nanjye ndakibura ntangira kubaza iminsi impamvu impuza n'abantu kandi nta kindi basiguretse agahinda ku mutima wanjye ubundi nanjye nkabegereza urupfu umwozi ushyushye ni wo numvaga unyuraho imbere yanjye nkibwira nti ubwo abana bagiye basanze umubyeyi wabo umubyeyi yanze gusiga abana be ngo bazandavurire muri iyi si nuko ndiyandayanda ndahaguruka nshaka icyerekezo cyamvana aho ndakibura kuko amazu yose yari aho hafi yari yatwitswe n'imyambi yarashwe n'abasore bashyigikiwe na kanyandekwe nahise menya ko n'iwacu nta kabuza naho hari gushya kuko mama yari umugambanyi numva gisa indangiriye umutima utakibashije kwihanganira ibyo ntabona agahinda kege ku mutima wanjye ku nkingi y'ishavu amaganya yuzura ubwonko bwanjye intimba itaha roho yanjye umwuka nahumekaga wari uw'ishavu ry'umutima wanjye nashatse igisobanuro cy'ibyo ntazi kandi ntabonye urupfu ntirwongera kuntera ubwoba ndetse niyemeza kubaho ku kiguzi icyo ari cyo cyose kugira ngo igihe nikigera nzabwira abantu inkuru yabo nakunze ntababona bagenda bansigiye ijwi ryabo gusa ariko ntibansigire ishusho yabo niyemeje guhangana n'ubuzima kugira ngo nzabeho mbereyeho abo bose nabuze kandi mbakunda gushingura ibirenge ngo mvaho byari byanze imbaraga zindenga azari ntazo nuko ndakabakaba nshaka agakoni ngo kambere amaso kuko inshuti zanjye zari zasanze umubyeyi wazo narahakaze nerekeza amaso ku nzu nuko ntangira gusezera ku nshuti dutanye aribwo tugihura ku muryango dutandukanye tugendana muri uru rugendo rw'ubuzima ngo mbare umubyeyi nabo bambere abana intemba itemba iminsi yanjye agahinda kuzura imisokoro mu ijwi ry'agahinda mbasezeraho ngira nti
murabeho munsuhurize nyoko ndetse naso kandi munsabire imbabazi z'uko nananiwe kubitaho ngo mbakize izindimi z'umuriro. Aha mpagaze ndumva umwotsi uzamuka nkumva ni roho zanyu ziri gusanga ibisekuru byacu. Amajwi yanyu muri gutaka ngo mukeneye ubufasha azajya nyibutsa ubugwari bwanjye, ariko antere kuzagira uwo ntabara ngo ntazongera kwicuza ubwo nzaba mbuze izindi nshuti. Kandi mumbabarire, nagerageje uko nshoboye ngo mbatabare nuko ntibyakunda. Mbasabye imbabazi kandi iyo habaho guhitamo urupfu ruri butware nari kuba igitambo cyanyu. Murabeho, ndabakunda. Umutima wari uremerewe kubasezeraho ntacyo byamariye, ahubwo byanyongereye intimba. Mbafashe igiti cyanjye ntangira gukabakaba nshakisha inzira inkuraho ngaho nyerekeza iwacu nkamenya amakuru yaho. Uko ndi gukabakaba igiti nagikojeje ku ruhande numva umuntu aratatse ati Munyana we. Nahise mpfukama nsaba imbabazi musaba kutanyica kandeka nkagenda nkajyana intimba iremereye umutima wanjye. Ijwi riba riransubije riti humura ni gakuru. Ntabwo nabyemeye, nagize ngo ndumviranye nti uri umuzimu wa gakuru. Gakuru arampobera numva koko ni umuntu. Mu gihe ngiye kumubaza aho mwene nyina ari, umuto nawe yeguye umutwe ati Munyana we, wakoze kudutabara twari duhiye. Nabaye nk'uri kurota, ibyishimo bitagira ingano byuzura umutima wanjye, amarira mbana menshi cyane. Gakura mpoza mbaza ate surarizwa n'iki. Naramuhobereye ndetse na mwene nyina nawe aratwegera turahoberana. Ndababwira nti nari nzi ko mwapfuye, nari nzi ko ntazongera kumva amajwi yanyu, nari nzi ko nabuze ikindi ndenzaho kuko umunezero wari wose mu mutima wanjye. Gakura arampanagura amarira mu maso agira ati rero ceceka wadutabaye, kuba turiho ni wowe tubikesha. Amagambo nk'ayo ntago nari kuyizera. Gakura akomeza ambwira ko igihe nari ndi kuzimya umuriro nabikoraga njugunya amazi ku nzu nk'aho mbona. Yakomeje ambwira ko nta gitonyanga na kimwe napfushije ubusa ngo nkimene ahatari umuriro. Umuto yungamo ati twari twabuze inzira twanyuramo, ni ukurangije urayituyobonera. Dusohoka twiruka gusa kubera ko umwuka wo guhumeka wari watubanye muke, twahise tugwa igihumure. Wakoze kudutabara. Nakomeje guhobera abana numvaga ntashaka kubarekura, numva twagumaho nuko nkabarera ubuzima bukaba ubwo. Ariko ibihe twarimo ntabwo byatwemereraga gutekereza ibyiza nk'ibyo. Gakuru yabonye nanze kubarekura nuko arambwira ati haguruka tugende. Abana barampagurutsa nuko ntega umugongo ngo umutaze nongere muheke. Gakuru nawe amfata akaboko ubundi dutangira urugendo tujya gushaka ubuhungiro. Maze kugarura cyanjye nibwo nibutse icyatugenzaga, ndababaza nti ese umurage w'ababyeyi banyu murawufite? Umutara hakana ati ntawe wahiye. Gakuru aramunyomoza ati reka kubeshya ndawufite. Njye n'inshuti zanjye dukomeza urugendo tutazi aho tuzagarukira, ariko iminsi yari kudusinikira kuva aho ngaho. Abana n'abakecuru bari babuze aho bahungira. Abasaza ba kera bari bari kwibaza ibiri kubuzukuru babo, bibaza icyabateye kugira ubwo babamarira kumarana. Bamwe bari bari kubyita amahano, abandi bakabyita ibihano turi guhabwa n'ibisekuru byacu kubera kubisuzugura. Ntawari uri gutekereza ko ari njye utera ibibazo ku butaka bwacu. Nubwo abaryama barwanaga bubahaga abantu bakuru ndetse n'abana, kuko birindaga imivumo ivuga ko iyo wishe umukecuru cyangwa umusaza igihugu kiburuza gihanura, naho wakwica umwana ukabuciye igihugu umugongo kuko abana ari abajyambere. Gusa uko imirwano yakomeraga, bamwe bibagirwaga amahame akomeye agenga umuco wacu. Kanyandeko yanze kurekura intebe no kuyobora urusisiro rwacu, ndetse n'abamuteye nabo banga kumuha agahenge. Bakomeje kurwana bamarana imiborogo n'inkomere biri hose mu bisambu byo mu baryama. Buri umwe yatabazaga ibisekuru bye ngo bimurinde. Bimwambutse uwo munsi wenda azabaho umunsi w'ejo. Abandi biyambazaga Imana ngo ibarengere ndetse irengere n'ababo.
inkota y'ubugome yari yateye mu baryama ibasiga amahoro. Natwe twari dukomeje urugendo tugeze aho tunaniwe turicara ngo dutere agatege. Twese twari turi twiruhutsa ari n'inyota ntabwo yari itworoheye. Abana bamfashe mu biganza numva umutima uratera utuje, kuko nari nishimye, nari ndi kumva mfite umuryango hafi yanjye. Ntibari umuryango gusa, nari mfite inshuti iruhande rwanjye. Nari nzi neza ko ari abana bakeneye uburere ndetse n'urukundo rwinshi. Abana bakomora ku babyeyi, nari mfite inshingano zo kuba umubyeyi wabo, nitaye ko nanjye ndi umwana ukiri kurerwa. Ariko nagombaga kwinginga mama akamfasha muri urwo rugendo nari ngiye gutangira. Nari ndi kwibaza icyo abana bari gutekereza, ariko amatsiko yanjye narayagumanye. Ahubwo nibuka iby'inkuru y'ababyeyi babo. Nasabye gakuru kumbwira iby'inkuru y'ababyeyi babo, tukaba ducuma igihe ari nako turi kuruhuka. Gakuru ntiyangoye dore ko yari azi no kuganira. Abaratangiye ati, mama yambwiye ko data yakomokaga mu baseka batigiza, ko urukundo rwabo nta muryango n'umwe wabashyigikiye, ndetse ko babasabaga gutandukana kugira ngo badakora amahano. Ibisekuru by'iwacu bikazaha umuryango wose, kuko uwo muryango wari inzigo. Data yakundaga mama cyane, ku buryo urukundo yakundaga mama ntabwo rwigeze rukangwa n'amagambo ndetse n'umujinya w'abatari babashyigikiye. Data na mama babaye ibicibwa mu miryango yabo, nuko bajya gutura kure mu ishyamba ahataba abantu. Abaseka bategeza bararakaye cyane, batangira guhiga data ngo bamwice, kuko yari yasebeje umuryango wabo. Data na mama barahizwe, barababura, babura aho bahungira. Data asaba mama kugaruka mu muryango w'abaryama. Mama yabanje kubyanga, ariko kuko yari atwite murumuna wanjye nanjye nkiri muto ndetse ntashobora kwigenza. Data yinginze mama ko yatuzana hano mu baryama, nawe agasigara aganira n'abaseka batigiza, akabinginga bakemera urukundo rwabo. Data yahaye mama uyu murage, amubwira ko uzamurinda ndetse ukarinda abana be. Mama yasezeye kuri data, nuko azina iwabo. Abaseka batigiza byarabarakaje kumva ko data yaretse abana babo bakaza kuba hano mu baryama, nuko data baramwica. Inkuru yageze kuri mama agira agahinda, ariko yishimira ko byibura yamusigiye abana babiri. Uko niko inkuru y'ababyeyi banjye yarangiye. Mama nawe arahira ko nta wundi muntu azakunda uretse twebwe, ndetse akita no kubarwayi, kuko data yari yarabyigishije mama. Igihe gakuru yari ari kumbwira ibyo, nahise ntera agatima kuri intwari ukomoka mu banzi bacu. Nubwo ntari nzi ko akiriho, ari ku rukundo namukundaga rwari rugihari, ndetse numvaga kuko bizagenda kose nkamubonaho nzamukunda, ndetse nari mfite icyizere ko nawe azankunda. Niyegereje abana byo kubamara agahinda. Ikiruhuko cyacu nacyo kiri kurangira, nuko ndahaguruka ndongera mpeka umwana muto, ubundi dukomeza urugendo. Twegeye imbere gato, twahuye n'igihiriri cy'abantu bari kuva iyo turi kujya, bikoreye utwangushye ndetse bafite ubwoba, bamwe muri bo bari bakomeretse. Nuko mbaza gakuru nti, ese aba bantu bari kujya hehe? Gakuru aransubiza ati, bari kujya iyo turi kuva, bamwe muri bo bakomeretse, abandi bafite ubwoba. Ndumva twasubira inyuma tugakurikira abandi. Njye n'abana twaheze mu cyeragati. Mu gihe duhindukiye ngo dukurikire abandi bantu, twumva imirindi iruti y'inzovu ije itwegera, tubura aho duhungira. Twumva abasore batugezeho bakimbona bati, nimurebe umwana w'umugambanyi. Abasore bagabanije umuvuduko wabo, batwegera neza bitonze. Njye n'abatuvugira rimwe tuti, mutubabarire. Umusore umwe aramwenyura ati, mwabana mwe mureke kwivanga mu byo mutazi, ubu muri kumwe n'umugambanyi. Gakuru yamfashe akaboko arankomeza ati, ntabwo ari umugambanyi muramubeshyera. Nanjye nungamo n'inginga nti, ni ukuri sindi umugambanyi, nta nubwo nzi ibyo ari byo, njyewe nshyigikiye kanyandekwe.
Abasore bansekeye icyarimwe umwe muri bo ahita avuga ati wikwirwa wisobanura kuko abakomoka mu nzu yanyu ndetse no kwa se wa Cyizere mwese mugomba gupfa nta n'umwe ugomba kurokoka kuko mwagomeye ubuyobozi. Nahise menya ko abavandimwe banjye batakiriho ndetse ko na mama ari gushakishwa yaboneka agacibwa umutwe. Nakomeje kwinginga abo basore ngo batureke bagende. Abasore banze kumva ahubwo baranzirika umwe muri batera urwenya ati uyu ni wa wundi wateye umwe muri twe kwiyahura ngo kuko yaragiye gufata ku rwuyada. Nari imbere gakura mfasha akaboko ndetse n'umwana muto nawe ajya imbere abo basore baradushorera. Ngenda mbinginga ko bareka abana bakagenda kuko nari nzi ko nibaramuka bamenye ko ari abaseka batigiza baratarabafata neza kuko gukomoka ku baseka batigiza cyari icyaha nubwo batabihisemo ariko bagombaga kuzira icyo cyaha. Kuvuka si amahitamo twese duhitamo, ni impano duhabwa n'ibisekuru byacu mu ruhererekane rw'amaraso. Akenshi dutekereje urwo ruhererekane rwahereye bivuna ubwonko bwacu nuko tukarangiza tuvuga tuti ubwo ni Imana yabiremye. Numvaga nta mpamvu n'imwe yatuma umuntu azira ko ari umuseka atigiza undi akaba umuryama kuko uretse amazina y'aho dutuye cyangwa abatubyara twese dusangiye ibigize umuntu kuvuka guhumeka kurya. Nubwo ntari nzi iby'amabara numvaga bavuga ko abantu bose bava amaraso y'umutuku numvaga iryo naryo ari isano twese dusangiye ku buryo twagakundanye igihebuje kuruta ibindi twese umunsi uragira tugasezera burundu kuri ubu buzima tugaherekezwa ubwo inkuru ikarangira dupfuye. Abasore baradufashe batwicaza mu byatsi ninyeganyije numva ndi kumwe n'abandi bantu nabo baziritse abana bombi banyicaye iruhande. Nari mfite ubwoba bwinshi ariko gakuru we yarabundushaga kuko we yari afite byinshi byo kurinda cyane cyane mwene nyina. Nabajije gakuru nti ni bande baraha? Gakura nsubiza nyongorera ati simbazi ariko ni benshi kandi bose baraziritse umenya bose ari abagambanyi nkatwe. Nahise muca mu ijambo ndamubwira nti ntago mwebwe muri abagambanyi ntiwongere kubivuga. Gakuru yansubije ambwira ko bataraza kunsiga kuko nanjye nabatabaye. Umuto yungamo agira ati kandi turagusezeranya ko natwe turagutabara. Nari nzi ko ari amagambo y'abana kuko igisobanuro cy'ubugambanyi ni ugupfa kandi icyaha mama yari yakoze nta kindi gihano uretse kumwica natwe bakatwica batugirira impuhwe bakatujugunya ishyanga cyangwa mu ruzi aho inyamaswa zo mu mazi ziturya ugira amahirwe akarokoka. Sinashakaga ko abo bana nabo bajya mu cyiciro nk'icyanjye. Ku ruhande gato abasore bari bahagaze bari mu kiganiro cy'icyo bakora bagafata imyanzuro y'icyo bari budukoresha. Inama yabo barayirangije nuko umusore umwe araza duhagarara imbere aratangira ati tugiye kubacamo ibice bibiri bi ibihano byanyu murabigenerwa bitewe n'uko muri bwisobanure. Kanyandeko yatubujije kugira umuntu n'umwe turenganya. Gakuru yahise yitanguranwa ati twebwe ntago turatandukana na Munyana. Umusore yaramwegera aramuhagurutsa ndetse ahagurutsa na mwene nyina arababwira ati mwebwe muracyari bato ntacyo tubatwara ahubwo turasigarana namwe. Umuto yarabyanga ati turanze aho murajyana Munyana niho natwe turajya. Umusore ati Munyana we tugiye kumwica nimushake mureke kumukurikira namwe mutabipfiramo kandi muri abana batoya. Abana bakomeje gutsimbara ariko ntibari kurusha abasore imbaraga. Abantu bose babaciyemo ibice bibiri buri gice kigira abasore bakijyana. Numva umusore ubayoboye yarateruye ati wowe ngwino unjyane n'aba bana. Gakuru na mwene nyina baranyegereye barampobera bakomeza imyenda yanjye badashaka kundekura. Ariko byari iby'ubusa abasore barabafashe. Ubwo nanjye menya ko ibyanjye bigeze ku iherezo. Uko bakabatwaye nagiye kumva numva umusore ubatwaye arasakuje ataba bana nabo mu baseka batigize. Naguye mu kantu nibaza uburyo babimenye biranyobera.
nuko nibwira ko abaseka batigeze bafite ishusho idasa nk'iyacu. Abasore bari batwaye gakuru na mwene nyina bagarutse aho umusore ubayoboye ahagaze iruhande rwanjye. Numva impumuro n'impumeko bya gakuru ndetse na mwene nyina biri iruhande rwanjye. Nshaka kubasabira imbabazi ngira nti aba bana mwibashye beshyera n'abaryama ndabazi neza. Icyo ntari nzi ni uko mu gihe babatwaraga umurage w'ababyeyi babo waguye hasi barawutoragura. Umusore awubonye amenya ko ari ikimenyetso cy'abaseka batigize. Nakubiswe urushyi rutunguranye ku matama yanjye. Umusore ubayoboye yagiye gukunkubita urundi rushyi gakura aritambika, numva ari kuvuza induru. Umusore ubayoboye yansubije arakaye cyane agira ati nta soni urarengera abanzi b'umuryango wacu. Iki nacyo ni ikindi cyaha kigeretse ku kuba nyoko yigometse ku mutware. Nta kabuza uyu munsi urapfa ntakira gukiza amaboko ya kanyandekwe. N'agahinda kenshi naratakambye mvuga nti nimureke ibi bibondo bigende nta kindi bari cyo uretse kuba ari abana. Umusore yansubije n'umujinya ataba abana nibo banzi bacu b'ejo hazaza. Nakomeje kumubwira ko nyina akomoka mu baryama, ko nabo bafite amaraso y'abaryama. Umusore akomeza kunangira umutima we ansubiza ko ibyo kuba amaraso yivanze bitabahindura ahubwo ari abanzi bacu. Abana nabo baraziritswe, abasore barongera bajya gukora inama kuko hari havutse ikibazo gikomeye cyane. Bamwe bashyigikiye ko njye n'abana twakwicwa, abandi basaba ko abo bana barekurwa kuko bafite amaraso y'abaryama mu mitsi yabo. Umusore wari ubayoboye ntiyari ari kubikozwa na gatoya. Mu gihe bari bahugiye mu nama abandi baryama barirutse barabacika. Abasore bamwe barabakurikirana uko twe dusigarane n'abasore batatu. Ntako ntagize ngo bakomeze mbinginge barekura abana bagende ariko baranga. Ikirere cyarakubye, inkuba n'imirabyo zirukana ibiguruka mu bwami bwabyo. Njye n'abana baradufata batubohera ku biti. Ubundi imvura itangira kugatura nyagirwa. Abana bari bamaze gukomera, ntabwo nigeze mbumva barira. Gakura arasakuza abwira mwene nyina ati humura kuba imvura iguye ni umugisha, ntacyo baradutwara. Ijwi rya gakuru ryarushaga inkuba uburemere. Ryangeze mu matwi, numva nanjye mfite icyizere. Imvura yaraguye, numva nakwinginga ikirere ngo imvura ikomeze igwe. Ntihite wenda tugumaho tunyagirwa n'amazi aho gukurwaho igihanga n'abasore ba kanyandekwe. Imvura nayo yakomeje kugwa nuko bitunguranye irmanukana urubura. Nagize ngo n'amabuye ari kugwa ku mutwe wanjye. Abana batangira gutaka basakuza bati turi kubabara, turi kubabara. Ntacyo nari kubafasha, nahinduye isengesho nsaba ikirere ko cyatuza aho kwicwa n'ayo mabuye y'umweru tugahangana n'abasore ba kanyandekwe. Imvura yanze kunyumvira ahubwo yongeza umurindi wayo. Abana nabo bakomeza gutaka, ijwi ryabo riri kunkora ku mutima. Njye nawe nari mfite ntakiri uretse gutega agahanga, urubura rukabona aho rugwa. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriya ikihishe inyuma ya byose ni inkunga uba uduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.